Ndumva ndambiye rwose gutegereza uriya mukobwa ntazi igihazi. Ndabyihoreye ngiye kwikorera misiyo namwe iyi ngiyi muyisigareho. Karambirwa kwisiba gutegereje kuzimu. Fuye ntarongoye kandi nshaje. Nawe genda basangira. Imbere afande hari iki? Habanza Imana ugakurikira fande. Ugize Afande niyo mpamvu y'uyu murongo. Impamvu y'umurongo ni uburyo bw'imirwanire. So duha amakuru yo kurekinga. Abaduhiga. Ariko sinzi impamvu nyina y'umurongo sinzi kurekinga no kuba duhagaritsa ngabihuriye he. Okay. Ni uburyo bwo kurwana. Niduhagara ku murongo dukurikiranye umwe yarasa mugenzi we. Ariko niduhagarara gutya biratworohera kurwana n'umwanzi. Kugira ngo hatagira urasa mugenzi we. Niyo mpamvu y'umurongo tugiye guhita tugenda turinganiye. Mwabyumvishe? Ndiyo. Yes sir. Kutavuga we? Yes sir. Imbere afande hari iki? Habanza Imana ugakurikira fande. ugize ngo Muri tayari? Yes sir. Yes, Yes sir. Okay. Tugenda. Imbunda. Apa kamu? Basore. Nisho twabifite. Niba yahagaze akantu gato cyane. you suck. Afande niyo mpamvu yo kugira ngo ushake kugira ngo usubike mission yacu. Aka kanya ni njyewe wabayoboye. Murabizi ibintu byose n'ibyo cyane biri kure. Bigeze aha ngaha wisongera duhagarika kandi na none. Reka tubanze turangize mission tugiye. Harimo ibindi ndetse. Cyangwa safari arakandi kantu katworohera. Watugira niba kugira kunaniye tugatora ndafande. Menye ko twimica ndafande twebwe dukomeze mission yacu. Numva ari byo byakoro. Basore. Ntabwo munsi. Nisho twakoranye twakoranye rwose ntabwo munsi. Yesu hano urabona ari Imana iri nangwa se urabona twabasha kureba umutima wawe. Reka mbabwire ntabwo ngana namwe murabibona ndabaruta mu myaka hakoranye misiyo nyinshi rero mfite impungenge ko iyi misiyo ushobora kwigwamo nkabura ubuzima ntararongora. Afande niba ari icyo kibazo njye ndumva byose. Ngihore niba ufite ikibazo cy'uko ushobora gupfira muri isi uzarongorera ikuzimu. Nurongorera ikuzimu bizaba byoroshye cyane.
nta coste bizagusaba na ni komedi baje gukina. Afande, remember ex-soldiers, nothing can stop our mission. Reka mbasabe iminota 10 yonyine yo gutera ivi. Sigende ivi tuye kuri mission nzarongore uvuye. Iminota 10 yonyine. Esa. Ariko afande nyuma yo minota 10 ndahita mbafande kandi urabizi neza. Naramuka mbaye twese Jingo. Ituruta. Zari kubitira mu gahanga. Esa. Wowe nawe. Iyo kuzana imodoka. Cyo gutera. Harakisha. Patia nafasi kidogo tu. Mwelekeo huko. Kajisho. Huko mbele. Esa. Funga huko barabara huko. Sniper, Kajisho. Kwa tayari. Esa. Na kwa mimi huko. Sehemu za sanamu utapata baadaye. Mama. Esa. Rukunyum. Urakumva fandi. Umenye kuri amukobwa bishimusa ari bo. Fandi ubonye ibintu twaye. Uskora nk'imvura guhida kubye. Ariko uzikora abaginga harimo batugambana. Baradukorana se? Baradukorana. Ya, abantu nabizerwa ngiye nago nabakeka. Urabagira bizera ko gute? Nabizerwa ngi sinabakeka ahubwo dukurikira duyacika. Bataraducika. Uziko barabashenzi bashaka kugira ngo nsaze ntarongoye. Ningo muri Imana baba kwikiye ariko ngiye nago ndi kubakeka pe. Ahubwo ikibazo dufite intwaro nyinshi. Ashimutira umukunzi. Tugenze gute? Kuko tugendera cyane. Kigese mu gihe mu butu nyuma ntabwo bizi. Ndabizi. Uragirwa vuba. Bazuri. Bari abatipe tumushimuse.
bashobora guca ino nzu uri kumva tugomba kugogerera hano uza tuza tumumenye uzi uhingutse agatwe wese turamuna umutwe fresh kabisa tatumenya ingegera uri kumva kandi uriya mutwite wamujyanye nizere ko ameze neza yamugirire nasikia umva kadukurikira abaginga abaginga nta kuntu banjyanira umugore ntabwo byashoboka abaginga batugambaniye kweli uzi yuko bamuhindura imyenda y'umuhondo ntabwo byarangirira aha ngaha igihumeka cyose turagishyira hasi twagiye barangica koresha no kugira na kiriya gisaza wagira ngo ugiye kubyisitira yo mu gahanga we funga we se nakozeho urabona nemo kugutabara bariya abantu bashaka kukwica Adui tunamuua kama kawaida. Musko papa wari umuntu ukomeye. We va mu miteto. Ubu se niba ari umuntu ukomeye ari hehe? Ubu ko bagushimose bakwishe yaza kugutabara. We gafungirwa muri wese we funga sa muginga twebwe nta muntu ujye uduhagarika humura kandi niba umufite ubwoba bwo kuzakura urugamba ukazaba imfubyi kuzimu iso nzamusangisha kubera umubyeyi
kama ya kawaida tutamuua. Ndio? Ndio. Mukaze mwendo. Murabona umwanzi turi kumwe ko afite imbaraga. Biradusaba kuza kujya turasa twitonze. Kuko ushobora kurasa ugasanga umukunzi wawe turamurasha. Ndabeshya fani? Yes. Ariyo mpamvu ngira ngo tuze kugiramo ubwenge. Biradusaba kuza kurebana ukamenya mugenzi wawe ukamenya hari kurasa kugira ngo tutaza guta control haduyi akatubona imboga mu menyo. Ugize ngo ndamufite aduyi nayitsinze yose. Yego ndi kumwe nawe. Yesa ndahazi neza. Yesa Afana nje ndumva ndambiye rwose gutegereza uriya mukobwa ntazi igihe azi. Ndabyihoreye ngiye kwikorera misiyo namwe iyi ngiyi muyisigareho. karambirwa ku isi bagutegereje kuzimu. nguyo fana. Yego sha. Niko. Ba. Yego. Meze neza. Meze neza. Ariko mfite ubwoba. Ntacyo wabaye? Ntacyo. Ntabwo wakomeretse? Oya, Ahantu hose umeze neza? Meze neza. Uretse ubwoba gusa. Ubwoba? Afana ndumva ro wakurikiza umuhango wawe ugatera ivi tukajya kuri misiyo yari twihutishije. Yari turaje inshinga ntago ari ugutera ivi, tera ivi tugende. Funga umunwa muginga we. Urakatera ikuzimu. Umva igiko. Gahunda ni yahindi rero. Niyo gutera ivi. Wowe se? Urabona hari undi mpetse? Aho kugira ngo nkumere nawe. Ese ko nakundana n'umwe mu basore bawe? Nkuhe? Umwe mu basore bawe twakundana kugira ngo nkundane nawe. Wamunyeretse? Ni uwuhe wavugaga? Niyo ku ruhande twakundana. Aho kugira ngo nkundane nawe kandi mbe mushaje. Wanshyiramo iby'abasaza. Afana uramwishe se? Genda muzasezerane ikuzimu. Muzasezerane ikuzimu. Afana uramwishe? Afana Afana ese ko bino bintu mutangiye umukobwa gukora avuze nibyo solution bitumye uhita utangira kutugabanya gake gake. Ndabamena. Afana ko namuzanye ikibazo ni ikihe? Aha. Twakoze uko dushoboye. Undi. Afana undi ni wowe. Undi ni we rwose niwe mugomba kubana ubuziraherezo. Dore twanabinywere. Afande. Niwe mugomba kubana ubuziraherezo. Turamuguhaye niwe kugira ngo tugabanye gake gake nk'inzuki turamuguhaye mutware. Mutware ku ngufu rwose turamuguhaye afande. N'ikimenyimenyi ikirori turakikoreye. Harundi hari ikindi urenza aho. Nanjye utangira nk'uko ugize uriya. Wasi na televi. None se afande nanjye hama ijambo nkavuga. Nta kibazo wavuga. Uyu mukobwa amaze igihe kingana iki muziranye? Igihe kinini.
hanyuma muko afande umaze igihe kingana iki muziranye? tumaze igihe kinini tuziranye ariko nari mfite abantu benshi nkunda ariko nari ntaragira amahitamo yo kuba hari umuntu twabana ariko we ndabona ari kubikora ku gahato. None se afande nta kuntu uyu mukobwa wamurekera amahitamo ye akigendera ukazaba ukundana n'abandi, kubera ko agahato ntabwo ari keza kandi ndumva igitugu ntabwo nta cyiza cy'igitugu. Twakamuretse niba afite amahitamo ye akigendera, nubwo twatakaje umwanya ntituwicuze ariko umwihorere. kurikira abandi. Afande nawe uramwishe. Cacaka. Ushaka gutunga abasirikare b'ibigoryi. Afande misiyo ntabwo ari ukumarana ubwacu. Nakubwiye ngo ceceka. Okay. Nubwo ari wamuzanye. Igihembo cyawe urakibona. Genda uzakibonera kuzimu. Afande, igisirikare cy'ikuzimu ntacyo nifuza gukora. Urabizi yuko igihe cyose nta mugambi n'umwe nigeze nkora nibura ngo ube wabangamira iyo wowe wateguye gukora. Urabizi ko twahuzaga kuri buri kimwe cyose, ariko nyemera musaba ikintu kimwe cyonyine nibura ukinkorera, cyangwa se nkugire inama imwe numva mfite kano kanya. Abasirikare bo nyine aho bohereje nta kundi nabo nabakundaga nubwo ari imbaraga nyinshi tubuze, ariko ntabwo nakwemera kuguhara. Uri afande wanjye mwiza nkunda kandi nubaha. Afande natanga igitekerezo se? Kizana niba atari cy'ubugoryi. Uyu mukobwa murakundana? Rero usanzwe ubizi. Niba mukundana rero njye ndumva nabafasha mu kabana. Hari icyo byabitwaye? Mfite uburyo nabafashamo mu kabana. Afande nagitanga se? Niba atari cy'ubugoryi. Afande ntabwo nashakaga kumurasa kandi urabizi yuko ntabikora, ahubwo impamvu n'uburyo bwonyine nshaka gutangamo igisubizo cyo kugira ngo mubane. Afande rwose urabizi narakuyobotse, nzagukorera igihe cyose. Afande ntabwo aruta abapfuye bose. Ihangane nicyo gisubizo cyonyine nari mfite cyo gutanga. Fuye ntarongoye kandi nshaje. Nawe genda ubasangire. Ntabagingamo.